ntago navuga ko tubyakire neza ntago navuga ko tubyakire nabi koko nibigendeye ku mategeko uruhande rumwe ni byiza ko bigendeye ku mategeko mu rundi ruhande ntago twebwe twabyakiriye neza nk'abantu bari bazindutse baje muri urwo rubanza abo akenshi dukunda kubona abantu bakoze ibyaha by'indenga kamere nk'abiri bakunda kubaburanishiriza mu ruhame ariko kuri inshuro sinzi uko babigenje kugira ngo uriyaburanira aha ngaha ariko hari igihe usanga wenda ariko amategeko abiteganya so abo nagiye numva hirya no hino abenshi bumvaga bifuza yuko yakaba yaraje kuburanira hari aho yakoreye icyaha ariko ibintu byose bigera amategeko kuvuga nabonye akora geste zigaragaza yuko atari we wamwishe arimo nabirukanze arimo nabirukanse babonye imodoka cyangwa babonyeje ni ya emosiyo yo kubona umuntu yarisha umuntu kuriya warangiza kongera kumubona ari maragenda kuriya ntago ni nk'iyahamuka abantu bagize kwa kongera kubona umuntu wakoze kirya kintu kamubona imbere yawe gusa uko nari imuzi nk'ishuti yanjye ndabizi neza ko ntago umuntu buri muntu wese agira uko avugira umuntu hari n'uvugira akazungu ngira ngo mwarabibonye harimo abo nabonye bavuga ngo umugore yarikira no niba yarikirara se uhitamo kumwica harimo umwe twahuye nyuma yo gukurikira iyo atubwira yuko batameze neza mu mubiri wabo kuko bafite ubwoba yuko famiye ya Suzana yabica Yes, nizere komeze fresh sana ni Big Town TV ni kwa Patrick the Entertainer. Tugaruka muri story zitandukanye turi live ku rukiko aho tugiye kuba tuganira. Fisa ni maratinda kuma mikoro. Urumva reka tuba twigende bimeze neza? Hano kuva mu gitondo kugeza ano masaha hari inshuti abo mu muryango banyakwigendera Suzana ngira ngo natwe twaje gukurikirana urubanza. Ubwo barusubitse mu byakiriye gute kuva mu gitondo turi hano uko bigenze. Ntago navuga ko tubyakiriye neza ntago navuga ko tubyakiriye nabi koko bigendeye ku mategeko uruhande rumwe ni byiza ko bigendeye ku mategeko mu rundi ruhande ntago twebwe twabyakiriye neza nk'abantu bari bazindutse baje muri urwo rubanza nabonye muvuga ko hari ngo umugabo winjiye munini ngo agire ibyamwongorera ngo ariwe wanabaye intandaro yo kugira ngo asubikishe oya ntago namenye ibyo bavuganye ariko habura nk'abantu babiri ngo agerwe uko ubonye ko nawe waruri hari aboranye bwa nyuma niwe bashijwe bwa nyuma habura nk'abantu babiri ngo agerweho hari umugabo winjiye araza aramwongorera ariko ntago navuga ngo yamubwiye iki ngiki wari witeze icyo woza mu rubanza nari nzi ko ari buburane kuko ni ndumva n'inshuro ya kabiri yagombaga kuburana rugasubikwa agahabwa icyo gihano se wifuzaga oya hari amategeko hari amategeko hari amategeko abaturanyi hariya benshi bari bafite icyifuzo cy'uko yazanwa akaburanishizwa mu ruhame aho yakoreye icyaha nawe niko wabyifuzaga cyangwa wabyifuzaga abo akenshi dukunda kubona abantu bakoze ibyaha by'indenga kamere nk'abiri bakunda kubaburanishiriza mu ruhame ariko kuri inshuro sinzi uko babigenje kugira ngo uriyaburanira aha ngaha ariko hari igihe usanga wenda ariko amategeko abiteganya so abo nagiye numva hirya no hino abenshi bumvaga bifuza yuko yakaba yaraje kuburanira hari aho yakoreye icyaha ariko ibintu byose bigera amategeko hanyuma amakuru twumvishe nka tutwe hari nuko bamwe mu muryango cyangwa se baraduhemukiye cyane nawe akiriza ati ndikareka njyewe ibyo bintu koko mwabyakiriye gute umuntu akaba yabutse undi buzima hanyuma yarangiza akishishisha cyangwa se akiriza so ntago nigeze numva icyo yasubije kuri abo bantu ariko urabyumva nawe habaho ni emosiyo umuntu aba afite kubona umuntu wamwiciye kuriya mbeni kari akageni ni emosiyo ziba zabafasha ariko ntago nabonye wenda wasubiza ariko icyo nabonye hari umuntu umwe wagerageje kumubwira ati ibintu wakoze wahemukiye abana bawe niwe nabonye gusa ariko abandi sinababonye yagerageje kumusubiza akoresheje amajeste kuko hari mu kirahure ntago byari byemewe ko abantu binjira ataragerwa wabo ngira ngo mwabibonye hinjiraga umuntu
ujyanye n'ugiye kuburana niba ari umuntu wawe uri kuburana nibwo wemererwaga bwo mujye ataraje urabajyaje kubimubwira ariko ntago nabonye avuga nabonye akora geste zigaragaza yuko atari we wamwishe uko nabibonye benshi bo mu muryango ngira ngo wonya kwigendera bakimubona amaranga mutuma n'undi yaje arimo nabirukanze arimo nabirukanze babonye imodoka cyangwa babonyeje ni ya emosiyo yo kubona umuntu yarisha umuntu kuriya warangiza ukongera kumubona ari kumaragenda kuriya ntago byakira muri bitabire rubanza mu buhe buryo nande jewe naje nk'umushuti wonya kwigendera twarakoranaga okay ofe tugiye kureba nuko bivuze ni nk'iyahamuka abantu bagize kwa kongera kubona umuntu wakoze kirya kintu kamubona imbere yawe ugiri hahamuka bikomeye cyane pe yari yabaye umupira w'icyo yaje yambaye muri ho ishusho twavuga cyane niba ari Yesu nayo kira maragira birebaga kure abantu benshi bati iri ya shitani ratinye kwambara ibikira Maria ni naho nabonye benshi bahita barira ati ntabwo iri ya shitani yakapfe ko yambaye n'umupira uriho kira Maria we wabyakiriye gute ibintu njyewe bya bikira Maria ntago mbyemera kubera imyemerere y'idini ryanjye so nyeka ko ari arafunze ntago yagiye hanze ngo ajye gucagura uriya mwenda nkurikije n'amafoto twabonye bamufata ntago ari iriya myenda yari yambaye so abayimuzaniye nyeka ko aribo bagize choice yo guhitamo uwo mwenda nibyo ari mu maboko y'ubutabera murifuza kumwahabwa ubutabera kugira ngo byibuza binatange isomo no ku bandi njyewe ndabivuga nk'inshuti ya nyakwigendera ndabivuga nk'umunyarwanda ndabivuga ngendeye ku cyaha yakoze numva leta yarenganura umuryango wa Suzana kuko barababaye cyane babana urebye ubuzima babayemo ukareba nabo urupfu yamwishe ukareba n'igihe yarataye iminze kugira ngo abababaze kuko muri ibi bihe n'ubundi ntabwo bari mu bihe byoroshye ejo bundi tuzajya n'inyanza kwibuka so ingira ngo no kurenganura famiye subwo makuru wa Edward harije uvuga nk'inshuti ya wabuzi ubuzima abana baherereye nago nakomeje gukurikirana ariko hari uwo babahaye ukimara gupfa nemero kariho bari ariko ubu ntago nakomeje kubikurikirana ni kwa musaza wa Suzana niho narashye nk'inshuti ya wasobanura uko abanyarwanda Suzana nk'inshuti yawe Suzana ngira ngo ibijyanye na Suzana byaracicikanye cyane abantu baramumenye cyane gusa njyewe nagiye nkurikirana iby'abantu bagiye bavuga ku giti cyanjye mbona ntago ari byiza kuba umuntu ashishikarizwa kumenya ubuzima umuntu yarabanyemo n'undi ngo uhagarare wumve ko umuntu yari afite amakosa n'iki ahubwo ugomba kwibaza se wowe numva bazasigara bakuvuga iki so gusa uko nari muzi nk'inshuti yanjye ndabizi neza ko ntago umuntu buri muntu wese agira uko avugira umuntu hari n'uvugira akazungu ngira ngo mwarabibonye harimo abanabonye bavuga ngo umugore yari ikira no niba yari ikira arase uhitamo kumwica uko ngiye nari muzi ubuzima nabanyemo nawe n'abandi bantu bagiye batandukanye ngira ngo mwarabonye abamushyinguye ntago ari famiye ye kuko famiye ye nibace cyane basigaye yari umuntu uzi kubana n'abantu hanyuma kuba mu rukiko ko batagaragaye bamwe mu muryango we byibuze ibyo mwabyakiriye gute aho benshi bavugaga ko byibuze nabyo bitatanga isura nziza ntabwo byatubanye ikibazo kuko no mu gihe cyo gukura ikiriyo ntabwo baje ni ibintu twamaze kwakira ko batagomba kuza yes no gushyingura bagaragayemo igice gitoya so kuba rero uyu munsi bataje nge ntabwo byanunguye ko n'ubundi udukurikiriyo ntibigeze baza ntabwo bahageze twaragerageje ko bahaza ariko ntibaje ariko ubwo bafite impamvu gira ubutumwa uha aba bandi bose bandika ibitekerezo cyangwa se komenti bavuga wa mugani nyakwigendera mu buryo butari bwiza kandi wa mugani umwanzuro urambye ni bunaniranwe n'umuntu hari amategeko ntagakwiye gutandukana kujya mu kutsi ubuzima ngira ngo buri muntu buriya mu buzima bwe agira imyumvire ye cyangwa akagira uko atwara ibintu bye sinibaza uburyo nyine umuntu agomba kubana n'umuntu nabi mu gihe ubona byanze umuntu muri kumwe ushobora kuba wamubisa ukagenda cyangwa ukitabaza amategeko cyangwa ababishinzwe bakaba babakiranura mu bibazo mufitanye so ibijyanye na komenti ku rupfu rw'uriya nabivuzeho navuze ngo niba wowe ubona ko ikintu kikuraje inshinga ari ukumenya uko umugore yari abanye n'umugabo yego nabyo ni byiza kuko bishobora kukubera ushobora gukuramo n'uza isomo rituma umenya ukuri bubane n'uwawe ikintu cya mbere
nuko aho gushishikarizwa no kumenya ibintu nkabiriya wamenye ibyawe nawe nuko icyo bazakuvuga umuntu yavuga ngo rero wenda icyo umuntu yavuga mbere yuko tuvuga ibyo ngibyo umuntu akibaza ngo niba bamwe mu bakuru b'imiryango cyangwa se wo mu muryango wishe wishe wishwe wishe ego ubwo nawo ku muryango wa kazungu batitabira ibikorwa birimo by'urukiko birimo byo gushyingura byo nubuye butumwa subufatanya cyaha harimo umwe twahuye nyuma yo gukurikira iyo atubwira yuko batameze neza mu mubiri wabo kuko bafite ubwoba yuko famiye ya Suzana yabica kuko nabo bishe mushiki wabo so nyeka ko ariyo mpamvu rero kwihorera kwa nari nambuze ijambo nkoresha nyeka ko ariyo mpamvu batitabira ibikorwa basiko birimo famiye ya Suzana hifujwe ko aba urubanza rubera mu ruhame aho icyaha cyabereye abaturage twaganiriye barabyifuje cyane wakiri wite ko rwabereye mu rukiko hano ubu ngubu kugeza ubu ngubu ntago mbona ko rwabaye gusa byari kuba byiza iyo barujyana aho yakoreye icyaha ariko ni nkuko nabivuzeho hari amategeko agenga buri kimwe cyose nyeka ko ariyo bagendeho babizana ahangaha ntago mwayambajije nitwa voisine Waziri wakoze cyane kuganiriza Big Town TV. Hello people, nizere ko mumeze fresh, nizere ko mumeze neza cyane. Ni Big Town TV nitwa Patrick the Entertainer. Tugaruka mu nkuru zitandukanye umunsi ku rukiko rukuru, urukiko rukuru rw'ubucuruzi, aho twari twaje umuhango wo kuburanisha uwitwa Kazungu, niko zina yamenyekanyeho. Ni Kazungu wishe umugore we amutemye. Iyo nkuru mwari kuri cyane cyane kuri Big Town TV rero twagombaga kuza kuba tuhagera kugira ngo dukurikirane iby'iburanishwa by'urubanza rwe benshi mu baturage uganira nabo ubundi usanga bakubwira bati niba umuntu yishundi nawe abagomba kwicwa ariko amategeko yo suko nkuko abigena twaje kuba tuhagera dukurikirana umuhango wo kumuburanisha ni ahantu itangazamakuru ritaryemeye muri rusange kuko n'ubundi iyo umuntu aburana igihe utanditse ubisaba biba bitemewe ko ukurikirana urwo rubanza hanyuma rero Kazungu aje kuba agera muri sale y'iburanishirizamo hanyuma amasaha y'igihe imbere gatoya biza kurangira urubanza rusubitswe Kazungu yaje kuba asaba ko urubanza rwe rwasubikwa bitewe n'impamvu zitandukanye z'uko yavuga ko umwunganizi mu mategeko adahari maze urubanza rwasubikwa tuganira n'abantu bavugaga ko batishimiye bimwe mu byabaye by'uko bitabiriye urubanza bikarangira bahiriwe nyamara umuntu nanaburanishwe byaje kurangira rero agomba kuza ababuranishwa ku wa kane utaha ariko wagane n'abaturage akaba ati wundi niwe muntu yisha umuntu abakwiye guhanishwa nawe kwicwa bati bamwe muri famiye zo ku mugabo wakoze ayo mahano na nubwo arimo kugira icyo afasha muri famiye yo ku muryango wiciwe bakavuga ko ngo ashobora kuba bazabihoreraho nabo ariyo mpamvu batema bitabira bikorwa bimwe na bimwe nimba gihe ubwo twari turi hano ku rukiko rukuru bamwe muri famiye kwa Kazungu bategeze banahagira gusa bamwe muri famiye yo ku mudamu wo bakaba bari bahari hanyuma rero dukomeza kuba tugenda nyine tubakurikiranira amakuru agiye atandukanye abavugwa hirya no hino kuri Big Town TV kuko tuzakomeza tubakurikiranire tumenye ngo ese iby'iyi nkuru bimeze bite byagenze gute mpaka kumenya Kazungu igihano azakatirwa dore mugiye ko Kazungu we ngo atanemera ko ari we wishe umudamu ariko y'umuntu ngo akiri mu mategeko bitaremezwa neza ko uwo muntu ari we wakoze icyaha akaba ngo agikurikiranwaho ibintu bitavugwa rumwe n'abaturage babitabiriye cyangwa se baba barahongaho baje dore ko umuntu aba bivuga uko abyumva bitandukanye n'uko amategeko yo aba abigena nitwa Patrick the Entertainer reka tuzabakurikiranire iby'iyi nkuru n'ubundi mwarayibonye mu mizi yayo Kazungu tuzamenye ngo bigenze bite ahanishijwe iki hano kuri Big Town TV muzabikurikirane byose uko byakabaye gatanu ku kandi yitwa X niwe uburi ku majwi ndetse n'amashusho atambuka hano kuri Big Town TV